Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi ni umunsi w'isengesho. Tumaze kubimenyera ko kuwa kabiri no kuwa gatanu ari umunsi w'isengesho. Twazanye uburimiro ku cyumweru tubwereka Yesu. N'uyu munsi rero uburimiro bwacu turacyabwikoreye. Ni ukuvuga ngo urazana uburimiro bwawe, icyuya cyawe, imibabaro yawe, nicyo bishaka kuvuga. Urayizana uyihereze Yesu muvandimwe mwiza, kandi wifatanye n'aba bavandimwe tugiye gusabira uyu munsi. Uyu munsi tugiye gusabira abihebye. Dusabire abataye ukwemera, dusabire n'abantu bafite amadeni. Birumvikana kuri aba bose turajya twongeraho. Haleluya, kuri aba bose tuzajya twongeraho abarwayi n'imbabare. Zambabare twasengeye ubushize turacyakomeza kuzisengera abihebye. Zambabare z'ibyiciro twumvise turacyakomeza kuzisengera. Ndizera ko kizibuka muvandimwe. Harimo imbabare z'abantu bari bakomeye cyangwa se bari bafite amikoro uyu munsi bakubiswe bikubise hasi, ariko isika bigikomeza kubabona wenda bwa bushobozi. Hanyuma tugasengera n'abantu bakomeje kwambara urubwa, bagenda bafite icyo gisebo ahantu hose kandi babeshyerwa. Hanyuma tugasabira abakene bo rwose. Mana yanjye, mu masengesho yanjye sinshobora kwibagirwa umukene uko byamera kose, kuko umukene ni umuntu uzancira urubanza. Umukene rero, reka dusabe ingabire yo kwakira abakene, ingabire yo gukunda abakene. Abakene rero tuzadukomeza kubasabira uko dusenze, kandi uko tugenda tubasengera niko Imana igenda igabanya abakene. Mbese bagenda bagabanuka uko biri kose, ntabwo ubukene bugenda bwiyongera. Uko dusabira abakene niko Imana igenda igabanya ubukene. Ni ukuvuga rero muvandimwe wanjye nkunda, isengesho ukora usabira abakene, ntukibwire burya ngo ryabaye impfabusa. Oya, ushobora kuba utabona icyo ryakoze, ariko mu by'ukuri ryarakoze, kuko ryageze imbere y'Imana. Niba itanavanyeho bwa bukene navuga ngo bukabije, ariko wowe byakuronkeye umugisha. Ubwo witeguriye ya sahane twavugaga ejo, ya sahane warayiteguriwe, uri kugenda witegurira amasa isahane y'ibyo bizagutunga icyo gihe. Buryo umuntu z'ubwenge ateganya kiriho, agateganya bizamutunga igihe azaba yageze mu zabukuru. None rero natwe ibyo dukora dukorera mu isi, tuba duteganya bizadutunga tugeze imbere y'ishobora byose. Uyu munsi rero tugiye gusenga dusabira ibyo byiciro by'abantu. Abantu rero bihebye ni bande? Ni babandi bageze ikigeragezo kigatinda. Uyu munsi ukavuga uti ndumva ntagifite ibyiringiro by'uko iki kintu kizamvaho. Wenda se ni umuntu urwaye indwara idakira, ni umuntu se uri mu kigeragezo gikomeye, ni umuntu se wabuze urubyaro, akaba abona n'imyaka yamaze kumugenda, navuga ati ibi byo ntibigishobotse. Ni umuntu se utarize, akaba atekereza ko kugira ngo Imana ihe abantu ari uko bagomba kuba barize, kandi wenda abona imyaka aramugendanye. Mbese biri mu kintu cyo kwiheba, aho ubona ko bitagishoboka. Aho rero Imana irahahagarara kandi igakora ibishoboka. Haleluya. Turasabira abataye ukwemera. Abataye ukwemera dufitemo abantu bataye ibyiringiro. Kuti ibyiringiro bivuga iki rero? Kumva utagifite icyizere. Waratereye Yesu icyizere, ukavuga uti Yesu biriya ntabwo wabishobora byihorere, ubwo byarakunaniye. Ukumva muri wowe ko ibyiringiro byatakaye, kandi ukumva muri wowe ko Yesu ahari. Ukaba ugeze hahandi uvuga ngo ahari, hari ntabwo yabishobora. Aho rero niba ari uri muvandimwe urimo bakwiriye gusengerwa. Hanyuma uyu munsi kandi turasengera abantu bafite amadeni. Amadeni arababaza. Mana yanjye, umusonga w'amadeni ndawuzi, narawurwaye. Urakomanganya, ugakomanganya imisaya, ugakomanganya amenyo, ugakomanganya umubiri wose, ugatitira kubera amadeni. Dusabira abantu bafite amadeni, dusabire n'abishyuza, kugira ngo Roho Mutagatifu amanukire mu mitima y'abishyuza. Mwoka byaramwe bavandimwe tugana mu ijuru, mujye mwishyuza neza. Uziko umuntu
akwishyuza yazagera akaba umwanzi wawe burundu kubera ukuntu yagushize kumunigo nta mpuhwe kandi tujye twibuka ko ibyo dukora uyu munsi natwe biba bizatugaruka aya mafaranga ntagira nyirayo uyu munsi ushobora kwishyira kumunigo unyishyuza ejo nawe bakazaguta ku wundi munigo bakwishyuza ngewe nigaramiye ubwo rero bivuga ngo abantu dusabire ibyo byiciro byombi by'abantu abafite amadeni bagira umutima wo kwishyura ariko kandi nabishyuza bagira umutima wo kwishyuza kimuntu wumve ko ibyo ngibyo nabyo bishoboka ko byaba ku muntu kandi buri wese agiyemva ko nawe bishobora kumubaho bavandimwe rero tugana mu ijoro muri ibyo byiciro byose turakomeza dusengera n'abarwayi barwaye indwara zituma ndetse biheba mbese iyo tuvuga ibi byiciro by'abantu dusabira n'ubundi birimo babarwayi babakene bacu zambabare zacu ziri muri ibi byiciro tugiye gusabira zarihebye harimo abataye ukwemera harimo abafite ayo madeni izo n'imbabare dusanzwe dusabira tugiye rero gusenga tuzisabira kandi natwe ubwacu twisabira hari abo dushobora gusenga ukavuga uti abangaba ndabazi rwose reka tubasengere ariko hari nabo ushobora kuvuga uti abasimbazi ariko ukaba washyiraho izina ry'umuntu reka rero nsome ubutumwa umuvandimwe umwe hari ubutumwa bwinshi mba nakiriye bw'abantu basaba amasengesho ariko uyu muvandimwe numvise ari byiza ko twabiganiraho kuko birimo inyigisho ikomeye ati muraho mama reka nshimire Yesu umwanya yaduhaye w'amasengesho yo kwa kabiri no kwa gatanu tumuheramo ibyifuzo bitandukanye turamushimira ko hari ibyo asubiza pe ariko mama hari umusozi undi imbere maranye imyaka 16 mbese kuva nubatse urugo umugabo wanjye arasambana mu rugo nta yandi mahane ariko iyo ngeso arayifite nibanira nabyo gutyo ikinera kwibaza rero kuri Yesu nuko ibintu byose musabye arabimpa pe nibyo mweretse akabimpa niba namubaza akansobanurira yemwe no mu nzozi ajya nyiyereka ndamushimira ariko iyo ngeso y'ubusambanyi bw'umugabo ntacyo ayikoraho naragerageje muri rozari kuva najya muri odiyo maze imyaka 2 nibwakwira ntabimubwiye mu masengesho yose dukora nicyo cyifuzo nshyira imbere ye kugeza n'ubu reka da hari ubwo dusenga tukava mu isengesho numva Yesu yamukijije rwose numva nkomeye ntubuhehesi bugende mu izina rya Yesu nk'ejo nkumva ari kuri telefone apanga uburyo azahura n'indaya nkumva ndongeye ncitse intege pe none ndibaza ni Yesu ibindi byose ko ubimpa uyu musozi undi imbere warakunaniye koko wavuze ijambo rimwe gusa uyu mugabo akareka ingeso gusa sincike intege nzakomeza mpagarare muri rozari icyo nkwisabira rero mama no gukomeza kutubwirira Yesu agatabara ingo zacu kuko nta byishimo bibamo muri buri sengesho maride na vandredi ujye utura n'ingo satani yaratwinjiriye pe murakoze Yesu ajya atubabarira hari ubwo twitotomba iyo dusengera ikintu kikanga kuva imbere gira amahoro ya Kristo mama wacu Imana iguhe umugisha rero muvandimwe kandi bavandimwe murabyumvise hari n'umuvandimwe nawe wampaye icyifuzo cy'umwana we wabaswe n'ingeso y'ubusinzi bukabije hari n'abandi banywa ibiyobyabwenge hari umuvandimwe wampaye icyifuzo cy'uko umwana we yagiye muri homosexualité kandi akamubwira ko ariko Imana yamuremye mubyeyi yararira ati basi ati mbwira ko ariko Yesu yabishatse ati basi mbyakire ntabwo ariko rero ntabwo Yesu yashaka ko abantu biroha mu byaha ariko hari icyo nzi nuko we wakoze inshingano zawe nk'umubyeyi ubwo umwana niba yarakunaniye ntabwo Yesu azabikubaza umubyeyi ati ndumva ntuje ati iryo nihumure bwacya mu gitondo aterega ati byaranze ko rero birakomeye umubyeyi arababaye cyane bana mubabaza ababyeyi mujye mumenya ko nta mugisha muri gukorera rwose namwe babyeyi mujye mumenya yuko hari igihe mugomba kubohoka ku bana banyu umwana yabaye umugabo cyangwa se yabaye umugore yarashatse hari ugasanga uracyamuhambiriye nkaho akiri kwibere
ntabwo ari byiza rero nabyo burya bituma abana bacu badatera intambwe batajya imbere kubera ko tuba tubahambiriye ntabwo ari byiza kumurekura muhambira ariko muhambire mu buryo bw'isengesho ariko wikomeza kumuhambira ushaka ko akora uko ushaka ahubwo musengere nibwo buryo Monica yakoresheje asabira Saint Augustin kandi yaramukijije ntabwo yagiye ngo amubwire ngo Augustin ngo nudasenga ngo nziyahura we ya yaramwigishaga akamubwira ko Augustin aranga yibera mu byaha Monica ajya ku mavi kandi yarangiye amukijije bavandimwe rero tugana mu ijuru ibi ni ibintu dukwiriye kumvamo inyigisho ababyeyi ni byiza ko twasengera abana ariko si byiza ko duhambira abana bacu kugeraho umwana burubuhomekero umubyeyi akarira kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere arizwa n'iby'umwana we akora mu rugo rwe ngurumva ngumwana wanje ngo rwose ngo afite umugore n'abana ngo ariko yitwaye gutya none se wowe wakoze inshingano wari ufite wamuhesheje amasakaramentu yose ngewe iyo mbwira umubyeyi nambwa nese wabora amuhesheje amasakaramentu tinara yamuhesheje gwe ni wara yamuhesheje nubwo ngo wakoze icyo wagombaga gukora ariko ibikurikiye uburyo ruba rurubanza ari urugamba rutakira urwawe ntago ruba rurwaye ku buryo bw'umubiri rubaye urwaye ku buryo bwa roho ni ntago bibujije ko wamuhamagaraho bishoboka ukamugira inama nibibujije ko wakumva yuko ugize n'agahinda k'uwo mwana wawe ariko njyewe sinemera umubyeyi urara adasinziriye ejo akirirwa adasinziriye akirirwa atavuga ngo ni ukubera ko umwana we wenda ngo yanyweye inzoga akaba yasinze ndabyumva birababaza ariko reka tubabare turi muri Yesu ariko mureke tubabarire muri Yesu ugenda umubwira uti Yesu akira uyu mwana niwe wamumaye niwe nurangiza uvuga uti Yesu nturije ko mbiguhaye kandi nzi ko byumvise noneho bikoreho rero asigaye ubikore Yesu arabikora rero bavandimwe mureke tugire icyizere twiringire Yesu turi gusenga rero abo bavandimwe baduhaye amasengesho baduhaye ibyifuzo n'ukuri tubasengere uyu muvandimwe aravuga ati se kuki ko ndabisengera Yesu akanyereka ari ku uyu musozi nkanga nkawuzamuka imyaka ibaye 10 ati mama Louise usengera ingo kuko ziragowe cyane nibyo ndabizi nanjye ntabwo nduwihaye imana ubu ndu umuntu wubatse urugo nanjye ndabizi kandi uru rugo nubwo wenda Yesu yarunyubakiye ariko nirubura guhura n'imihengeri ubwato Yesu arimo buhura n'umuhengeri muvandimwe ariko haleluya ntirushobora kurohama nuko uvuga iki rero turi abantu turacyari mu rugendo nk'abantu ariko kandi tugana heza gusa njyewe iyo ngezaho ngaho numva hari inama nagira abantu njyewe ni inama pe mbagira inama abantu bubatse ndababwira ni mwihangane mutegereze Imana nuko uri gutegereza Imana bituma uronka gutegereza Imana bituma usubizwa nuko uri tegereza Imana hari ahantu ugera ukumva biranze pe ukabona urananiwe pe ariko utegereje Imana ntabwo gutengwa tegereza Imana ihangane utegereza Imana ku myaka ari imyaka buriya izagera uyu mugabo wawe muvandimwe akakubwira atari ko waruzi n'ikindi atindakijijwe azakizwa kandi azagusaba imbabazi pe nuko uri hangana utegereza Imana utegereza isaha y'Imana kandi iyo saha izasona umugabo wawe azakizwa gusa guhora ubivuga nabyo ntabwo ari byiza guhora umusabira mu gitondo sasana nimugoroba mu gitondo sasana nimugoroba ntabwo ari byo rwose ibyo nabyo tujye tubiganiraho nk'abagenzi bagana mu ijuru niba wizera ko Yesu yumva ukabuzi neza ko icyo umusabye akiguha izere buriya rero tujya duhambira ibintu bigatuma bitinda gusubizwa kubera ko twabihambiriye haleluya none senji wawe nguhereje ikintu hashira akanya nkakikwambura nkagisubira nubwo icyo kintu kizasubizwa reka rero mbabwire bavandimwe dusenge ni byiza ariko tugere ubwo twumva ko tugomba kurekura tugahereza Yesu tukizera igihe kimwe rero narasenze nsengera umuntu wari unanije cyane ndamusengera novende kavaho isimburwa n'indi mvuga ni Yesu we bizarangira ubirangije uriya muvandimwe rwose yarangoye cyane Yesu Kristo araza ku munsi rwose muri novene hagati araza arambaza atari ko uri gusengera ndi ntariko nyagasani koko n'uriya muntu rwose yaranzengereje ntariko nubizi mwami wanjye ni niwe ndi kukwereka arambwira tumva rero iryo zina nararyumvise uwo muntu naramwumvise rwose nuzongere kumuvuga
ndakubohoye buryo aheza ajya buhora ajya dusonera haleluya ati ndagusoneye kuri uwo muntu nuzongere kumuvuga nuzongere kumva unanijwe no kumutera urumunzanira narabyumvise kandi nzabikora niko yanshubije ati tuza ati narabyumvise kandi nzabikora narabyumvise arabwira ati mu masengesho usenga iryo uribohokeho iryo zina ntuzongere no kurinzana imbere nararyumvise kandi nararyumvise pe wararivuze kije ese iyo ufata no veni karangira ugafata indi ugafata indi zikabesha atenye uba wibwira kuri kubwira intumva nane nyagasana urumva ati narumvise rero muvandimwe mwiza yeza arumva kandi agasubiza haleluya yeza arumva kandi akabohora yeza arumva kandi agira neza nomara kumuha dosiye ujye uruhuka uvuga uti iri mu maboko y'abagomba kuyikoraho reka ntuze ntegereze icyo bazambwira haleluya muvandimwe mwiza rero ayo madosiye tujye tuyaterura tujyende tuyahereze Yesu niturangiza dusengere mu kwizera ubwo icyo gihe Yesu yarambwira ati rero niwumvise ko nkubwiye ngo ntuzongere kumusengera ni atari ko nago bivuga ko ntazamubona mu masengesho uzajya uvuga no uvuga rozari si ngombwa kuvuga izina rye nzaba ndi kumureba no uvuga ishapure nzaba ndi kureba uwo muntu wakuremereye ati nzagukiza kandi uwo muntu rero Imana yagize gukira mukiza iramukiza rwose nta nabyibuka burya iyo maze kwibagirwa ko uwo muntu yakuremereye ukibagirwa ko icyo kigeragezo ugifite burya kiba cyamaze gukemuka ariko ikigeragezo iyo kigishyushye keke kujomba ukababara muvandi kinya kiba kitaragufata mva rero kera nabwo ari kera cyane nagiye kubyara basanga ngomba kubagwa ubwo rero mu rugo kumbaga uko bari bagiye kunkorera cesariene ikintu cya mbere bakoze no kuntera ikinya ikinya rero kigufata ugenda wumva bakajya bakora abaturumva uti ndumva hari ahantu bagera abaturumva shwi nari ndumva iki se wigeze unkoraho nuko ariko kubera ubwoba nareba abaganga hejuru yanjye ninyamara ubu bagiye kumbaga nkumva ubwoba buraje nariko ndi kumva none wa muganga arambwira ngo ngaho zamura ngo uri kumva ni ndi kumva ngo zamura akaguru ninde kuzamura akaguru se ndabishobora shwi ntango bikunda biranga nazamura akaguru nkagira ngo hari bashyizeho nk'ikamyo rwose yagatsikamiye ubwo ngo ndi kugerageza kuzamura akaguru wapi nkumva reka gapima toni katakira kanje nuko batubwe kicya cyafashe kuko agifata ubwo baratangira nyene barabanga ntumva byose birakorwa ntumva kandi ubundi byari bibabaje ariko babikoze ntumva haleluya kubera yuko bari banteye ikinya icyo nashakaga kuvuga niki rero iyo ikigeragezo ukikigukoraho kumva bakora ugataka ubwo kiba kikirimo ubutarafatwa n'ikinya iyo ikinya cyamaze gufata ibigeragezo biraryoha cyakora buti ngaho n'ikindi nikize kuko uba waramaze kuba ikinya ikinya cyaje ubwo rero muvandimwe ndagira ngo ngusabire yeza gutera ikinya kandi kigufate uwo muvandimwe mubana ashobora kuba ari kwameze nibwo burwayi mwasezeranye afite burya abantu basezerana ngo ari mu mahoro no mu makoba waba muzima cyangwa urwaye ubwo rero nibwo burwayi afite igihe butarakira rero ibuka isezerano ngo ku buryo nzagukunda kandi nzakubaha iteka ryose kugeza gupfa mwubahe mukundire kwa nako kamuga kamuga yigatyo ariko nkanavuga ni wa kamuga we aho bishoboka nawe kira none se uzakomeza kuremerera abandi ubwo rero nabyo nkavuga ni ukoma ngo urusyo ngakoma n'ingasire yaba ku kamuga kanyumvaga na akabwira ni kamuga nawe gerageza guhaguruka none se bakuguriye imbago buriya hari ukuntu utumuga wenda bari abantu bagiye bavukana ubumuga niko tubitangwa na kamuga none hari igihe yabaga agenda yikurura hasi agenda yicaye haza kuza mu Rwanda haje umugabo witwa Frepo Padiri Frepo igatagara ahashyira ubwo iryo vuriro ry'abamugaye noneho buri wese bakagenda bakagorora ingingo barangiza bakawushyiraho ikintu kitwa proteze barangiza bakamuha imbago akajya agenda kamem wa wundi wagendaga yicaye ntaba kicaye agahaguruka none se wakamugawe bakubaze operasiyo yarangiye bakwambitse bya byuma byo mu maguru twita apareye baguhaye imbago
none nushaka nawe kugenda uhagaze uracyashaka kugenda wikuruhasa ubwo se ubwo wowe urumva atari kugora aba abavuzi ubwo rero njyewe ndi kubwira ututumuga turi kumwe natwo muri izi nyigisho niba hari akarimo kaba kari kuzumva nabwo mvuga akumubiri ndavuga utwaro pasi nawe niyihanga ntako se muvandi bazakomeza baguheke koko ngo ariko ngo ni munsengere ngo rege ingeso yarananiye ariko se koko bavandimwe tuzagusengera kugeza ryari ese muvandimwe ugana mwijuru ko nawe imana yakwihanganiye we kucyo utihanganira mugenzi wawe kandi warasezeranye kandi nyamara dore reka mbabwire bavandimwe ikizadukorawe ntago ari ikindi tuzakorwaho nibyo twiyemereye twebwe ubwacu padiri yarababajije ati mwaje gusezerana ku bwanyu nagahato gaturuka ku babyeyi cyangwa ku nshuti ku bandi pati umuti ni kubwacu aya magambo ntago mwayivugiye ugeze mu rugo rusanga umugabo rwaye indwara y'ubusambanye ngo ariko se ngo ibi ni ibiki koko ubuse koko ubuze koko yeyo niyo ndwara burya wasezeraniye ubwo ari mu mahoro no mu makuba waba muzima cyangwa urwaye si soko wavuze kombe wasezeranaga n'umurwaye rero ugeze mu rugo burwayi urabumenya nyine nawe yarabuguhisha hari icyo bita mareshya mugeni anti yakwereka ko ubwo burwayi nyina bufite ariko aravuga ati numara kugera yo ubwo zamenya ko ari ubwo burwayi none uburwayi wabumenya uti mbe nyagasani Yesu kutantabara ariko Yesu akavuga ati ariko nyamara ndagutabara kandi ngutabara buri munsi kuko aragenda akajya gusambana akagaruka ari muzima kandi agataha mu rugo akanaguhahira akarega burya muvandimwe reka nkubwire ujye umenya ko ashobora hari abagendesheje burundu hari umugore umugabo yagiye muri ubwo buryo aragenda ntiyagaruka baramutwara hari umugore twari inshuti rwose yaraje arambwira ati mama Louise ati nagiye mu rugo rw'umugore nsanga imyenda y'umugabo wanjye iranitse ati ndasara hati ndasara umugabo wanjye ari mu nzu rwose hati nsanga imyambaro yiranitse rwose ku mugozi hii umugabo araza afata igikapu rwose arapakira ati ndagiye neza abagabo barabikora hari kugugira amahirwe akaba akibuka gutaha akajya mu byarimo yarangiza akavuga ati eh joro rirakubyereka netahire hii ubwo ngo gushimira imana ko uwo murwayi wawe akibuka iwabo ntabwo byemeze ntabwo ari mu bitaro ibwo no murwayi uvurwa taha ariko tuza Yesu azabikoraho ariko njye wibuka ko ari nabagendesheje bya burundu hari nubwo aza nkuko nguko wenda akajya muri izo ngeso ariko nawe mu rugo akagira icyakumarira nyine nuko akakubwira ati hindukira madamu rwose bigakunda ayo nayo ni amahirwe hari abumumirije byarangiye hari n'abagabo batagenda hanze ariko mu buriri batakibishobora ibyo byose ni ibintu biriho ku isi hari umugore twaganiriye arambwira ati mama nari umusambanye pe ariko ikintu cyatumye mbireka ati umugabo yaraje ati rwose akajya ambera umugabo mwiza mbese uburyo yabivugaga nawe urabyumva muvandimwe atakwakura ibintu byose uko mbyifuza tugendana neza atari ku igihe kimwe ati ndamureba ndatekereza ngo uyu muntu agiye kurangiza ibyo akora yigendera nsiga ahangaha ntari bundaze nanandaza ntazaba umugabo wanjye ntari buzuru wanjye wapfuye ati ndavuga ngo aruzi n'ikindi muvandi byihorere ati byo ati ninge wamuseze ndavuga ngo byihorere wigendere ndarangije ndabivuyemo byose mbivuyemo ati ndamuseze ndavuga ngo sanga umugore wawe uba ku rugo rwawe kuko ntushobora kuzura umugabo wanjye kandi ntushobora mbese kuzuzaho numva hari igice muri njyewe igendere rero muvandimwe ugana mu ijuru komeza usenge hari igihe imana itera ye baba we hari igihe imana itera abo bagore kwima abo bagabo irabibatera rwose umugabo akajya yirwa yiruka inyuma y'abo bagore izo ndaya akajya apanga ati duhure zikanga hari n'umugabo n'umugore hari umugore wigeze kuma ubuhamya bw'ukuntu rwose umugabo yagiye ahantu ku muri izo gahunda zo guheheta indahira murango yaha ngo genda ngo rwose ngo ngiye ngo shwingo singiye kwiteza amasengesho y'umugore wawe ngo mpfe imbere ngo aramwima
nuko ariko mwira ati tujye dusenga rwose Imana igira inzira nyinshi zo gutabara abantu. Iyo umugabo n'ukuri ushobora gusenga gutyo muvandimwe akagenda yagerayo bikanga cyangwa se agera ntagirire ya mahoro, mbese muri make ayo masengesho ntiwibwire ngo yaracecetse ngubwo nyene ngo Yesu ntabyumva, umva arabipangana nagerayo bikanga n'igiyagerayo bikanga kubera Imana ayo masengesho burya tubohera ibyacu. Kandi ujye wibuka yuko dusenga tuvuga ngo turashinganisha ibyacu n'abacu, ubwo nibyo ngibyo nyine ibyo bibari ibyacu byagenda byageraho handi mu gasozi bigasanga wapi nta mwanya wabyo hari bika ubwo gitaha dushima Imana. Ariko ibi byose mbivuze ndi kugira ngo mbwire n'abandi bashakanye kugira ngo abashakanye tujye tumenya inshingano dufite kandi no ducibwa intege n'ibyo tubona. Ingo ziraruhijwe ariko kandi nituzubaka n'imbaraga tuzanesha. Tujye rero gusenga dusabire izo ngo dusabire abananiwe kubaka ubu ngubu ayo mariru ufite muvandimwe. Hari undi uvuga ati ngiye wa mama wenda kantesha umutwe ariko mufite uwapfaka aravuga ati nibe nawe byibuze arataha wenda niyo yahaha ikiro cy'umuceri ariko byibuze wowe uranamubona, ngiyewe niyo yaza byibuze wenda ntanahaha ariko nkamubona byibuze abana bakabona ko bafite se atubwuzi ko abunga ibyo nibyo nibyifuzo ngenda nakira ubwo ndi gusubiramo. Atubwuzi ko abana batunanira ukaba wakwifuza uti ubuse ncako ndi muntu mwitirire se, atuzi kujya no kwinginga no mugabo wanyu mbese nka mukuru cyangwa murumuna w'umugabo wawe niba yarapfuye ugamubwira uti ugize umbere mu nshingano ati umugore agahagarara ngo ngo ugiye kuya mugore ngo ugiye kumarika atakamubuza no kongera ati turapfaka imiryango ikatuvaho inshuti zikatwanga abavandimwe bakatwanga ngo tutababera babakewe. Ibyo byose ni biriho bavandimwe tugana mu ijuru, ibyo byose ni ibintu biriho muvandimwe mwiza. Rero komeza usenga udacitse intege kandi wibuke ko Yesu Kristo ubwo yemeye uwo mugabo wawe ajya akora ibyo ngibyo agataha nuko urazanamukiza, ubwo atarunduye ngo agende ahereyo nuko urazamukiza. Hari abagiye bararunduka ibyo ngibyo ndabizi kandi biriho byinshi cyane. Bityo rero buri wese ashime ku ruhande arimo, shora kuba utari gushima uvuga uti ngiyewe ndaremerewe rega rwose ngiyewe umugabo wanjye wapi n'ibibi, kandi ariko hari ibibi biruta ibyo ngibyo kandi banyirabyo babibanyemo gutyo. Hari n'abandi bagabo byayobeye akaba ari aho gusa ameze nk'ishusho ariko nta gitekerezo atanga mu rugo ntahaha ahubwo nawe arahahirwa mu buriri ntacyo agishoboye abona bo bariho kose. Hari abavandimwe bajya bansaba amasengesho akambwira terega ati ngewe nananiwe kubyara ati kwera ko n'umugabo wanjye ati ni rimwe mu mwaka. Ese koko rimwe mu mwaka muvandimwe koko ubwo ryazahuza no gusama gute? Ntabwo byoroshye bene nkabo rero babari babantu baba bifitiye ibibazo binyuranye ugasanga wenda ufitiye wenda n'ubutunzi pe akabuguha ugasanga wenda mubayeho mu mazu meza mu mamodoka meza muyagendamo amafaranga arahari ariko umunezero warawubuze. Icyo byose rero ni ibintu tugomba kujya twibuka gusengera bavandimwe muri mungo ingo musenge ariko mwibuka no gusengera abari hanyuma. Mbese icyo ufite uyu munsi nyagasani Yesu ari kuguhamagara ngo sengera abari hanyuma y'icyo wowe ufite kuko barahari. Niba yaranagutaye usenge uvuga uti uko biri kose yarantaye ariho wenda igihe kizagera agaruka si kimwe n'uwapfuye. Niba yaranapfuye kandi ujye uvuga uti uko biri kose si kimwe n'uwarimbutse. Mbese muri make ujye wumva ko inyuma yawe hari undi. Niwireba gutyo uraza gusanga ari wowe mbabare, ariko niwibuka ko inyuma yawe hari abandi ubu ugiye gufatanya nange isengesho dusenge dusabira ibyo byiciro by'abantu bari inyuma yacu kandi barahari, abihebye, abataye ukwemera n'ibyiringiro, abari mu madeni n'ingo. Tugiye gupfukama imbere y'ishobora byose tubasengere.